Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Yes, ndagusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasuje. Nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu, niba mwamaze kuhageraho ni fresh cyane. Nanjye ndababwiye nti ntimugerageze kunyeganyega, mugumaho ngaho, ubwira mugenzi wawe dukanire subscribe vuba na bwangu. Noneho ubundi tubanze turebere hamwe ibiri ya imbere na usanzwe tubana mu makuru hano kaburi umusangwa ugerageza udushyaringira ya makuru, noneho ubundi nabandi bose babashe bamenya ya makuru. Turihuse cyane, ntabwo tugiye gutinda, reka dusubire gato ya mu Burundi tubanze turebe ukuntu bimeze. Perezida Tshisekedi ageze hano ku kibuga cy'indege mu Burundi hafi saa 7 n'igice, ni urebye mu perezida wabaye nk'uwatinze mbimba ni uje nyuma y'abandi, nyuma yaho abantu bari bakomeje gusakuza cyane ku mbuga nkoranyambaga bavuga yuko we ashobora kutaza. Ariko nyuma umuvugizi wa leta yaje kuvuga yuko haburi minota mike ya kugira ngo asesekare mu Burundi, akaba rero nawe yamaze kuhagera ndetse akaba yamaze no kwakirwa, indege ye yari imuzanye y'umweru ikabusesekara ku kibuga cy'indege Bujumbura. Ubu nawe rwose twavuga ko amaze guhura n'abandi bakaba bagiye gutangira inama rukokoma. Aho twasomeraga aya makuru ni ukuvuga ko inama yasaga naho yari inatangiye, kugeza ubu ngubu ikaba ari inama igiye kurebera hamwe ibibazo byo muri Congo ndetse bikomeje guteza ikibazo cyane mu karere ahanga, kugeza naho u Rwanda na LDC bakomeza kuba badacana waka bitewe nuko bose bahora bitana ba mwana. Kongo ikavuga iti u Rwanda nirwo rushyigiki nirwo rutera inkunga M23. Ibi ngibi leta y'u Rwanda yahereye imbere y'igihe cyose ikomeza ibihakana, ibabwira yuko nta ihuriye na M23, ibintu bitigeze bibasha kwakirwa ndetse na leta ya Kongo. Kugenza ubu ngubu kuri leta ya Kongo iyo nta munsi n'umwe irigera yiyumvisha yuko leta y'u Rwanda yaba idafatanyije ndetse na M23. Gusa ibingibi ni nabyo bigenda bituma hakomeza kuba imvururu zo kuba yuko badashobora kumvikana ngo babe bakemura ibi bibazo. Rero muri iyi nama igiye kuyoborwa na Perezida Evariste Ndayishimiye, ikaba ariwe nawe uyoboye uyu muryango, ikaba aribyo cyane cyane bagiye kuba bavugaho ndetse banarebere hamwe uko ibi bibazo bashobora kubikemura, akarere kakabaho gateka. Nari nanabikubwiye no mu nkuru zacu za mbere nkubwira yuko dutegereje Felix Tshisekedi nagera hano muri mu Bujumbura ko tuza kuza twihuse tukabasha kubikubwira urugendo rw'uko rwari rumeze. Ubu akaba yamaze gusesekara mu Burundi, reka noneho sinkomeze gutinda cyane ahubwo tuze gukomeza dukurikirane ibiganiro uko byagenze, noneho tunarebere hamwe icyo ibyo banzuye
gusa haraganirwa byinshi cyane nkurarikiye kutaza gukomeza kubura hangaha uze kubuhari rwose tuze gukomeza kubana muri aya makuru aca kuri Rwanda Papa Raz TV narakubwiye nti turi aba mbere ndetse tukanikurikira niyo mpamvu duhora dukurikirana byinshi ubutakekaga ariko tukagera mu nguni zose tugushakishiriza amakuru turi Bujumbura niho rero turimo turakurikirana kubyiye inama igiye kuba ihuje abakuru b'ibihugu bose ba East Africa reka dusubire mu kanya ntugerageze kujya kure inama rero ikaba yatangiye nkuko rero ibiro bya ndayishimiye byabitangaje inama iraza kuba mu muhezo ariko itangaje